Indirimbo ya Mose iboneka mu Kuva igice cya 15, igitabo cyitwa Iyimukamisiri muri Bibiliya Ntagatifu. Iyi ni indirimbo y'amazamuka, indirimbo y'ibyishimo, indirimbo yo kunesha, indirimbo y'amashimwe. Nta bantu bazaboneka mu isi bazongera gushima Imana nk'aba ngaba b'Abayisiraheli, ubwo bari barokotse banyuze mu Nyanja Itukura, banze bamaze kurohama. Iyi ndirimbo abera abacunguwe bazongera kuririmbira mu ijuru. Haleluya! Reka turirimbe tugenekereza kugira ngo mwumve ko nibura tugera mu ijuru tuzumva amajwi meza atari nk'ayacu twajyanye n'ay'igikona, cyangwa se amajwi y'ibisake, amajwi y'ibinuma, amajwi y'ibindi bintu, amajwi y'abantu rwose ni meza, ariko ntabwo ageze ku gipimo y'amajwi ya Mose. Tujye kugenekereza. Maze Mose n'Abisirayeli baririmbira Uwiteka indirimbo bati: "Ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje ngaje ifarashi n'uhetse yabiroshe mu nyanja. Uwiteka ni imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, ampindukiye agakiza. Uwo ni we Mana yanjye, nanjye ndayihimbaza. Niwe Mana ya data, nanjye shyira hejuru. Uwiteka ni intwari mu ntambara, Uwiteka ni ryo zina rye. Amagare ya Farawo ngabo ze yabiroshe mu nyanja. Abatware b'imitwe yatoranije barengewe n'Inyanja Itukura. Muhengeri habanzeho, barokeye imuhengeri nk'ibuye. Uwiteka, ukuboko kwawe, Uwiteka, ukuboko kwawe kw'iburyo gutewe icyubahiro n'ububasha bwako. Uwiteka, ukuboko kwawe kw'iburyo kwashenjaguye ababisha. Isumbe ryawe ryinshi ryatumye utura hasi abaguhagurukiye. Watumye umujinya wawe ubakongeza nk'ibitsinsi by'inganogano. Umwuka wo mu mazuru yawe warundanije amazi, amazi yatembaga yema ikirundo. Iyi muhengeri muri nyina w'inyanja aravura. Umubisha yaravuze ati: 'Ndabakurikira mbafatire, nyage iminyago nyibagane, nzabimariraho agahinda. Nzakura inkota ukuboko kwanjye kubarimbure. Wahuhishe umuyaga wawe, inyanja irabarengera, barokera nk'icyuma cy'isasu mu mazi y'umuvumba.'" Uwiteka, mu byitwa Imana hari ihwanye nawe? Nihe ihwanye nawe? Kwera kwawe niko kuguhesha icyubahiro, ishimwe ryawe tuma abantu bagutinya, kuko ukora ibitangaza. Warambuye ukuboko kw'iburyo, isi irabamira. Kubw'imbabazi zawe wagiye abantu wacunguye. Wayoboje imbaraga zawe inzira mu buturo bwawe bwera. Nga yarumvise agahinda, ubwoba bufata abatuye Filisitiya. Icyo gihe abatware ba Edomu baratangara, intwari z'i Mowabu bafatwa no guhinda imishyitsi. Abatuye i Kanani bose barayagara, ubwoba no gutinya zabafata. Gukomera k'ukuboko kwawe. Bajunjika nk'ibuye. Uwiteka, bagezaho ubwoko bwawe buzarengera urubano, bagezaho ubwoko wacunguye buzarurengera. Uzabagezayo ubashinje ku musozi mwandu wawe, bantu witunganirije kuba buturo bwawe. Uwiteka, ahera amaboko yawe zeho Mwami Uwiteka azaho ku ngoma iteka ryose. Amen.